Kitona ni ikibuga cyari cyarubatswe n'Abanyamerika muri Cold War ya ntambara y'ubutita. Ni ikibuga kinini cyane. Twari tukizi tuzi n'abasirikare bahari kugira ngo twari twarayoboye Congo, tuzi imbaraga bafite, tuzi n'izo badafite. Izi ngabo zari zigiye muri operasiyo Kitona ku muvuduko uri hejuru, zese zifata indege ya Boeing 727 ya Air Zaire. Ni indege yari ku kibuga cy'indege cya Goma, maze kurwamo abagenzi hita ikoreshwa mu koroshya akazi ko kujya i Kinshasa. Mu gihe Kabila we yari arimo atekereza ko ibishanga, amashyamba n'inzuzi biri hagati ya Goma na Kinshasa ari byinshi bitazapfa korohera ingabo z'u Rwanda kumugeraho. Abandi bo bari bamaze gufata indege yagombaga kugurukana izi ngabo ikazijyana hafi y'umujyi wa Kinshasa ugahita unigarurirwa. Nibwo rero mayiri ya gisirikare yihariye izi ngabo zagurukanywe n'indege zivanwa i Goma zijyanwa ku kibuga cy'indege cya Kitona cyari mu birometero 200 uvuye i Goma. Kuva hano mu Rwanda uja Kinshasa twari 96 twari twatwaye amezi 7 turwana n'amaguru kugera Kinshasa. Aravuga ati kugira ngo turwane amezi 7 yandi kugera Kinshasa ni kure cyane, reka dushake apanga operation y'inzira y'ubusamo. Ategeka ko ingabo z'u Rwanda zijya kuri Goma zigafata indege ya Air Zaire zikayihajakinga zigashyira abapilote kuri gunpoint bakadutwara ku kibuga cyitwa Kitona. Nk'uko abakunzi bacu mwa bidusabye ibintu benshi ko twasoroma bimwe mu biganiro byacu birimo n'iki kivuga kuri operasiyo Kitona. Uyu munsi tugiye kongera kubagezaho iki kiganiro mu majwi ayunguriye meza anyuze amatwi. Ndabizi neza kuri mwabo bivanye kuri mugenzo cyangwa se mwitangazamakuru cyangwa abandi bantu baganira. Ushobora kuba warumvise inkuru y'igikorwa cy'akataraboneka kandi ntagira ngo cya gisirikare cy'ingabo z'u Rwanda zakoze mu gihe cy'intambara y'isuku ya kabiri ya Congo yo kuva mu mwaka w'1998 kugeza mu mwaka w'2003. Iki gikorwa cyamenyekanye ku izina rya Operation Kitona. Iyi Operation Kitona ni igikorwa cya gisirikare cyakozwe mu buryo busa n'ubutumvikana ku buryo kugeza n'uyu munsi kikigishwa mu mashuri ya gisirikare hose mu isi kubera ubuhanga bw'akataraboneka cyakoranywe mu buryo bwose bushoboka, ndetse n'uwayoboye iki gikorwa General James Kabarebe ni umusirikare w'ibigwi bihambaye mu isi byatumye izina rye riguma hafi y'abandi ba generali b'ibirangirire mu isi. Uyu munsi ni umujyanama wa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame mu by'umutekano. Iyi Operation Kitona y'akataraboneka rero niyo natwe tugiye kugaruka ngo tubabwire uko yagenze n'uko yakozwe. Iyi ni Insinsi TV, wabategura iki kiganiro mugiye kumva ni Bizimana Christian, nongeye kujya kukibagezaho nitwa Rick Safari. Mbahaye ikaze. Ariko sha uzahora uvumba ibiganiro byacu utavuga. Reba nk'umwanya ubu maze muri telefone. Mwese muvuga mufite yahe makuru da? Reka mbabwire, ntimufite internet? Nimusure Insinzi TV, musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu, mwungure ubumenyi. Nimuhave kandi mudakuze subscribe kugira ngo ayo makuru meza akomeze abagereho. Insinzi TV, isoko y'inkuru zicukumbuye zica impuha. Kabila prétendait que nous, les Rwandais, faisions sortir clandestinement du cobalt du Congo. Out of Congo. In a rear jet or something like that. I've never. Je n'ai jamais fait de trafic de ma vie, ni au Congo, ni ailleurs. Ce n'est pas ce qui m'a amené dans ce pays. J'ai aussitôt proposé de démissionner. Kabila m'a presque supplié à genoux de rester. Il m'a dit non, vous avez fait tellement pour nous, vous ne pouvez pas partir maintenant, il faut rester. J'ai tout de suite fait un rapport au Rwanda et Kabila s'est rendu à Kigali. Kabila a commencé à se méfier de tous les Congolais d'origine Tutsi qu'il avait accompagnés au pouvoir. Yanditswe na James Stage Scar. Uyu ni umuhanga mu bijyanye na politiki n'umutekano mpuzamahanga ndetse n'amateka y'igisirikare mu isi, kandi yabaye muri ambasade ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika i Kigali mu Rwanda kuva mu mwaka w'1997 kugeza mu mwaka w'2000. Byatumye bumwe mu bantu bafite byinshi bazi mu ntambara y'isuku ya Congo ya kabiri, byanamuhaye ubushobozi bwo kwandika ku gikorwa cy'akataraboneka cya Operation Kitona. Mu kwezi kwa gatanu mu mwaka w'1997, ingabo za AFDR zari ziyobowe na Laurent Désiré Kabila zigarurira umujyi wa Kinshasa binashyira akadomo k'imyaka 32 ku butegetsi bw'umunyagitugu umugabo w'igihangange kandi w'icyamamare Marshal w'umuzarirwa Mobutu Sese Seko. Izi ngabo za AFDR za Laurent Désiré Kabila zari zihuriyemo Abanyarwanda ndetse n'izindi ngabo z'ibindi bihugu birimo Uburundi na Uganda. Zikigera i Kinshasa nta kindi cyakurikiyeho.
uretse kugeza Laurent Désiré Kabila ku mwanya wo kuba perezida wa Zaire niko icyo gihugu cyitwaga icyo gihe ndetse mu byo hese akora mbere y'ibindi no guhindura iryo zina noneho cyitwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ubwo ni nabwo hese mu James Kabari wari umuyobozi wa gisirikare wa AFDL warufite ipeti rya koloneli icyo gihe ahita mugira umugaba mukuru w'ingabo z'igisirikare gishya cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo James Kabari w'umujyi yakoze byose kwari gufasha Kabila ngo abashe kugira inzego zihamye za gisirikare kuko ni waremye igisirikare cya Kongo kubera ko Kabila ntacyo yari afite Kabila amaze kuba perezida no kuryoherwa n'ubutegetsi nibwo ibihugu bitifuzaga umubano we n'u Rwanda byari birangajwe imbere n'Ubufaransa byaje byereka Kabila uburyo abanyarwanda bari ikibazo muri Kongo maze nawe koko abibona atyo maze ahitamo gutera u Rwanda umugongo ahubwo afatanya n'abandi barurwanyaga barimo n'itwe yashakaga guhungabanya umutekano w'u Rwanda no kugaruka gusoza umugambi wa genocide kwiyunga kwa Kabila ni imitwe cyari kimenyetso ndakumirwa cyuko noneho aba bombi bashakaga gusenya u Rwanda nta kabuza gusa iyo migambi yose Kabila yabonaga ko atayipanga gifite ingabo z'u Rwanda mu gihugu cye ndetse na James Kabarebe akiyobora ingabo ze nibwo rero hashize igihe cy'umwaka umwe umubano mwiza wari hagati y'u Rwanda na Kongo ya Kabila wahise wangirika ubwo ntiwaba ugikomeje ndetse ubwo Kabila n'abamufashije mu rugamba rwo kwirukana Mobutu ku butegetsi wa barashwanyi mu bya mbere Laurent Désiré Kabila ahise akora no kwirukana ingabo z'u Rwanda zari ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nubundi yahereye kuri James Kabarebe wari waramuhaye serivisi z'agatangaza zo kuyobora urugamba rwanamupfumbatishije ubutegetsi aho yamukuye ku mwanya wo kuyobora ingabo aranamwirukana ubwo ndi nawakora ibishoboka byose ataha mu rugo kuri inshuro u Rwanda rwahise rubibona neza ko Kabila yari rugambaniye kandi rwarakoze byose ngo agere ku butegetsi byose yarabyirengagije akaba yaragiye gukorana n'imitwe irurwanya mu ntambara bari bagiye kurugabaho u Rwanda narwo ntirwari rwiteguye kubona ibyo biba nirwo yari rufite impamvu rimwe yo kubyemera ubwo narwo nibwo rwafashe umwanzuro wo kumutanga rukamugabaho ibitero atari isuganya tariki ya kabiri z'ukwezi kwa munani mu mwaka w'1998 mu mujyi wa Goma hahise haboneka ingabo z'igisirikare cya Congo FARC zari ziyobowe na Majoro Sylvain Mbuki zase zigumura kuri Kabila zigaragaza ko zitemeranya nawe mu mitegekere y'igihugu ako kanya z'ingabo zikigumura zikanatangaza ko zitagishaka kumwumvira abajyanama biba hafi bahise bamubwira ko izo ngabo zari zigiye gufatanya n'u Rwanda na Uganda bakamutera kandi koko ku rundi ruhande ingabo z'u Rwanda na Uganda zari zigiye kwinjira muri Congo mu guhagarika Kabila kuko u Rwanda rwari rubizi ko rutabikoze ngo rumutange ibibazo byari gukurikiraho byari kuba bibi cyane ku mutekano warwo ubwo rero rwari rugiye kwinjira muri Congo bwa kabiri mu ntambara yari igiye kwitwa ya kabiri ya Congo Kabila ikinshasa yumvaga nta kingabo z'u Rwanda na Uganda zari mu birometero 2000 uvuye aho yari ari ntacyo zari kumutwara mu kinyarwanda ngo nibyo abindi ngamazi arashyuha ariko ntibagirwa iwabo wambiho ariko Laurent Désiré Kabila we yakoze ikinyuranyo cy'ibi ngibi ahubwo yibagirwa neza ko abo ngabo yatekerezaga gutyo ari bo bari bamuzanye ikinshasa bagahindura inzozi z'impamo mu gihe ubuzima bwe bwose rero bayeho arote ibyo yari arimo aba rero yatekerezaga gutyo bari bazi ibyo kumurusha ndetse bari bafite na tekinike nyinshi bakoresha bakamugiraho byihuse kandi nabyo ntibyari bigiye gutinda rwose nibwo rero mu gihe ingabo ze zari zimaze kwigumura kuri Kabila zahise zigenzura ibice binini by'uburasirazuba bwa Congo ndetse ubwo abantu byahise biha u Rwanda na Uganda umwanya wo gutegura igitero kuri Kabila no kumwumvisha ubundi umutima w'ubutegetsi bwa Kabila wari Kinshasa rero kugira ngo imigambi yose Kabila yari afite isenyuke burundu nuko Kinshasa yagombaga kwigarurirwa kandi vuba nibwo hahise hapangwa igikorwa cyihuse cyagombaga gufata umwanya muto ingabo z'u Rwanda zikajya Kinshasa icyo gikorwa cya gisirikare nicyo cyahawe izina rya Operation Kitono cyamamaye mu isi yose ubwo nibwo ingabo 800 zarimo iz'u Rwanda ku mubare munini zari ziri kumwe n'abasirikare 31 b'Abagande abo bari bafite inshingano zo kurashisha imbunda ziremereye nibo bari bagiye kujya muri icyo gitero bose hamwe bari bayowe na James Kabarebe wari ufite ipeti rya koloneli icyo gihe imibare yari hari ntabwo kwari ukongera kugenda n'amaguru nk'uko byari byaragenze mu ntambara yo kuvanaho Mobutu ahubwo hari hagiye gukoreshwa uburyo bushya bw'indege nibwo rero tariki ya kane z'ukwezi kwa munani mu mwaka w'1998 izi ngabo zari zigiye muri Operation Kitona ku muvuduko uri hejuru zese zifata indege ya Boeing 727 ya Air Zaire ni indege yari ku kibuga cy'indege cya Goma maze kurwamo abagenzi ihita ikoreshwa mu koroshya akazi ko kujya i Kinshasa mu gihe Kabila we yari arimo atekereza ko ibishanga amashyamba n'inzuzi biri hagati ya Goma na Kinshasa ari byinshi bitazapfa korohera ingabo z'u Rwanda kumugeraho abandi bo bari bamaze gufata indege yagombaga kugurukana izi ngabo ikazijyana hafi y'umujyi wa Kinshasa ugahita unigarurirwa nibwo rero mu mayeri ya gisirikare yihariye izi ngabo zagurukanywe n'indege zivanwa i Goma zijyanwa ku kibuga cy'indege cya Kitona cyari mu birometero 2000 uvuye i Goma kuva hano mu Rwanda uja Kinshasa kwari 96 twari twatwaye amezi 7 turwana n'amaguru kugera Kinshasa aravuga ati kugira ngo turwane amezi 7 yandi kugera Kinshasa ni kure cyane reka dushake apanga operation y'inzira y'ubusamo
ategeka ko ingabo z'u Rwanda zijya kuri Goma zigafata indege ya El Zahir zikayihajakinga zigashyira abapilote kuri Ganpoli bakadutwara ku kibuga cyitwa Kitona. Kitona ikibuga cy'indege kinini cyubatswe n'Abanyamerika mu gihe cy'intambara y'ubutita cyari giherereye mu ntara ya Bakongo. Aha Kitona rero hari mu birometero 550 werekeza ikinshasa ugereranyije ni Goma. Aha hari koroshye akazi ko kujya ikinshasa. Impamvu kujya ikitona nanone kwa ruko ahangaha hari mu bice by'uburengerazuba bwa Kongo. Hakaba kandi hari hafi y'ibyambu bya Kongo niro kubanza kwigarurira aka gace kakoraga ku nyanja Atlantique. Ibi rero byari ikarita ihambaye kandi akataraboneka mu ntambara, kuko aha ku byambu niho havanwaga ibicuruzwa byinshi byabaga bizamwe n'amato bijyanwa ikinshasa ku murwa mukuru. Ku itariki ya 4 z'ukwezi kwa 8 mu mwaka w'1998 n'ubundi nibwo ingabo zari ziyobowe na James Kabarebe zari zigeze Kitona zikigera ku kibuga cy'indege cya Kitona ari naryo zina ryahawe operasiyo ubwayo. Zasa zigarura ikibuga cy'indege rwose, kuko iki kibuga cyari kirinzwe n'abasirikare bahoze mu gisirikare cya Mobutu basaga n'abatari yumvamo Kabila, ndetse abana bo ntibyatinze kuko minota 30 bahanganye n'ingabo z'u Rwanda baratsinzwe maze bamanika amaboko ahubwo banahitamo kwiyunga ku ngabo z'u Rwanda. Ubu bwumvikane bwo guhita biyunga ku ngabo z'u Rwanda bworohejwe n'uko James Kabarebe bari bamuzi neza, kuko yari yarabaye umugaba mukuru w'ingabo kandi bari bazi ubushobozi bwe, kuko yari yarayoboye intambara batakaje bakiri kumwe na shebuja wabo Marshal Mobutu. Ubwo rero nibwo hahise hatangira urugendo rwo kujya Kinshasa. Kuri Kabila kuvuga iringara n'igifaransa byose bitangira gukama amagambo ashira ivuga, kuko noneho ubu ngubu ingabo z'u Rwanda zari zimaze kujya mu birometero bikeya hanze y'umurwa mukuru wa Kinshasa. Nyirizina urugendo rwo kujya Kinshasa rwatangiye tariki ya 5 z'ukwezi kwa 8 mu mwaka w'1998 ubwo ingabo z'u Rwanda zatangizaga ibitero ku migeri ku byambu ku nyanja Atlantique. Ubwo ni migi ya Banana na Muanda yatandukanywaga n'ibirometero 6 gusa. Iyi mu buryo bwihuse yahise ijya mu maboko y'ingabo z'u Rwanda, ndetse byose izi ngabo zose zifunga miravanaga ibicuruzwa ku byambu bya Atlantique bijyana Kinshasa muri make Kinshasa n'ibindi bice by'isi uciye mu mazi byari bitandukanyijwe. James Kabarebe abizi neza ko aramutse abashije kugenzura ibyambu yari kuba ashyize leta ya Kabila mu mazi abira, kuko ubuzima Kinshasa bwari kuba ikibazo kandi rwose ingabo zari zimaze kubigeraho, kuko ubwo zarimo zigenzura ikibuga cy'indege cya Kitona ndetse n'imigi yari ku byambu yari amaze kwigarurirwa. Hari hakurikiyeho kwigarurira urugero rwa Inga ruri ku ruzi rwa Kongo rwatangaga amashanyarazi muri Kinshasa yose ndetse no mu bice by'uburengerazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ingabo zimaze kwigarurira ibyambu zakomeje urugendo maze ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa 8 mu mwaka w'1998 ingabo z'u Rwanda zigaruriye undi mugi witwa Boma. Tariki ya 13 z'ukwezi kwa 8 mu mwaka w'1998 izi ngabo z'u Rwanda zigaruriye urugomero rw'amashanyarazi rwa Inga rwo ku ruzi rwa Kongo, ndetse ku munsi wakurikiyeho tariki ya 14 z'ukwezi kwa 8 muri uwo mwaka w'1998 rurazimwa. Ubwo Kinshasa umuriro ntiwabukigerayo hahinduka icuraburindi, ubwo noneho Kabila yabonye ko ibintu bihinduye isura. Mu minsi 6 yakurikiyeho ingabo z'u Rwanda ku muvudu kuri hejuru zagenze ibirometero 110 aho zatsindaga umusubirizo ingabo za leta, ari nako zigenda zigarurira buri santimetero ku yindi ntaka buza zari zigiye Kinshasa. Ingabo za Kabila zo zari zimaze kwereka shebuja ko nta bushobozi n'ubushake zifite byo guhangana n'ingabo z'u Rwanda, kuko abanyarwanda baragatangaza mu kurwana intambara zabo bari hejuru cyane y'abanyikongo. Kabila ruzi neza ubushobozi ntagereranywa bw'ingabo z'u Rwanda, kuko bwari bwaramuhaye kwitwa perezida. Yararimo bibona ko ibigiye kumubaho ari nk'ibyabaye kuri Mobutu, rwose hafi yaho yarabyumvaga ko kamubayeho. Ingabo za Kabila nazo icyoroshye zakoraga mu gihe zibonye abanyarwanda kwari uguta imbunda zikiyambura imyenda yazo zikiruka zigana mu mashyamba zikaminuka zikaburirwa irengero, kuko ikinyabupfura. Ubuyobozi buhamye n'umunavu agatangaza by'ingabo z'u Rwanda byatumaga zigumana intsinzi. Tariki ya 17 z'ukwezi kwa 8 mu mwaka w'1998 James Kabarebe n'ingabo ze bari bageze ku birometero 30 mu burengerazuba bw'umujyi wa Kinshasa. Ahanga mu mujyi wa Kinshasa ibintu byaracitse, Kabila igitutu kiramurenga bya nyabyo. Noneho yararimo abyumva ko intsinzi ingabo z'u Rwanda zarimo ziyikozaho imitwe y'intoki, nibwo yahisemo gufata indege agahungagana mu mujyi wa Lubumbashi. Ahageze amagambo yo kwishongora no kwirwanaho yashize ivuganaho atangira gutabaza amahanga. Ubwo nibwo agiye muri Sadeke wa muryango uriho n'ibihugu byo mu majyepfo ya Afrika aratakamba rwose ngo bamutabari, ndetse nk'umuntu wese uhiriye mu nzu yapfunze imitwe bishoboka, maze muri lobbying y'agatangaza yemerera guha umutungo kamere wa Kongo buri wese wari kumutabara. Rero byarangiye tariki ya 22 z'ukwezi kwa 8 mu mwaka w'1998 ibihugu bya Angola yoyoborwaga na Jose Eduardo dos Santos, Zimbabwe Robert Mugabe ndetse na Namibia ya Sam Nujoma bose bemeye kuza kumutabara, ariko nawe akabaha kwisanzura muri zahabu na diyama by'agatangaza bya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo.
Kabila nawe ati keretse cyo mutazashaka ariko ni mu nkiza abanyarwanda. Ubwo rero ku ngabo z'u Rwanda ibintu byari bigiye guhindura isura ikarita ikubuka nk'uko bigenda mu makarita yo mu rusimbi rwa casino. Urugamba rw'akataraboneka rwari rubaze bari bagiye guhura n'ingabo z'imyitozo ntagereranywa y'abanyingora ndetse n'ibikoresho by'abanyazimbabwe. Ingabo za Zimbabwe zese zinjira mu ntambara zirinze umujyi wa Kinshasa, maze ubwo ingabo z'u Rwanda zisakirana nabo, maze mu rundi ruhande Eduardo dos Santos nayo yohereza ingabo ze ziciye mu majyepfo y'uruzi rwa Congo zive mu gace ka Kabinda muri Angola zituruka inyuma ingabo z'u Rwanda, maze naho ruhana inkoyo ku buryo zase zigarura umujyi wa Mwanda. Umwe ingabo z'u Rwanda zahereyeho zifata, ingabo z'u Rwanda zari zitewe imbere n'inyuma rwose. Ahanga James Kabale wari uyoboye ingabo z'u Rwanda kubera igitutu cy'ingabo za Angola zari zimuturutse inyuma, yese ahatirizwa kugaba ibitero kuri Kinshasa ndetse na wabikora uko, maze yinjira ku muzenguruko w'umujyi ashaka kwigarurira ikibuga cy'indege mpuzamahanga cya Njil, aho yahanganye n'ingabo za Zimbabwe kugeza impande zagabanye ikibuga cy'indege, bamwe bafata igice kimwe abandi ikindi. Ariko nanone ibitero by'ingabo z'abanyingola, abanyazimbabwe ndetse n'ingabo za Congo, ukongeraho n'abacanshuro bahoze muri FAR, byabaye byinshi ku ngabo nkeya z'u Rwanda, ku buryo mu mpera z'ukwezi kwa munani no mu ntangiriro z'ukwezi kwa cyenda ingabo z'u Rwanda zarwanaga intambara ku mpande zitandukanye, arizo kwirwana ngo zidashira kandi zinashaka kujya muri Kinshasa mu mujyi indani nk'uko byari bimeze kuva mbere y'uko intambara itangira. Abanyekongo bavugaga ikinyarwanda by'umwihariko abanyamurenge barimo bicwa nabi, batemagurwa abandi babatwikira. Mu kwezi kwa munani gushira n'ukwezi kwa cyenda gutangira, James Kabarebe yahise abibona ko gukomeza no guhangana ashaka kwinjira muri Kinshasa byari gutwara ubuzima bw'abaturage benshi bari mu mujyi wa Kinshasa. Icya kabiri, umubare w'ingabo ze n'ibikoresho byari bikeya cyane ugereranyije n'abanyengura n'abanyazimbabwe bari batabaye Kabila. Yabonye ko amahitamo yo gukomeza kurwana kwari kuba agiye kumara ingabo ze, nibwo rero yisanze asigaranye amahitamo makeya. Aha niho yahamagaye i Kigali, maze umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda icyo gihe wari Visi Perezida Paul Kagame yahise amuha inama zagombaga kumuvana muri icyo kibazo. Nk'umujenerali w'igihangange wayoboye urugamba rwo kubohora u Rwanda akanahagarika Jenoside kandi wihariye ku mayeri ya gisirikare, yahise abwira James Kabarebe kumenya uko yitwara muri icyo kibazo, kuko ingabo z'ibihugu byari bihanganye n'u Rwanda zashakaga gufata ingabo z'u Rwanda mpiri cyangwa se ngo abanyarwanda bakemera bakamanika amaboko ngo noneho bakemera ko batsinzwe bagakirwa mu ndege nk'ingabo zatsinzwe. James Kabarebe agaruka kuri iki gitero ati Perezida wa Repubulika y'u Rwanda uyu munsi Paul Kagame yavuze ko ibyo bitashoboka rwose ko nta musirikare w'u Rwanda umanika amaboko, ahubwo ikiri kigiye gukurikira ko ari kwivana mu maboko y'umwanzi wari rwose ingabo z'u Rwanda kandi nawe rwose ntiyabishakaga. Umugabo w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda mu mayeri yihariye yabwiye James Kabarebe kuva mu mirwanire y'intambara yo guhangana n'umuntu umurebana, ibyitwa conventional war, bagakoresha uburyo bw'imirwanire bw'udutero shuma, ibyitwa guerrilla war. Kandi birazwi neza ko kuri iyi mirwanire abanyarwanda bari beza muri ibyo bihe, kuko nk'icyo gihe ubwabyo benshi bari muri izo ngabo bari barayikoresheje mu gihe bahaga Perezida Habyarimana n'ingabo ze isomo rya gisirikare mu rugamba rwo kubohora u Rwanda. Icya kabiri, umugaba w'ikirenga yahayemo inama James Kabarebe ko ari ukureka kurwanaga n'Ikinshasa, ahubwo akareba ikibuga cy'indege cyari hafi aho ingabo ze zari kubasha kwigarurira, noneho nawe akohereza indege zari guturuka i Kigali zikaza kubatora. Ubwo amahitamo yari abiri, aya mbere ko ari kujya muri Congo Brazzaville ku kibuga cy'indege cya Pointe Noire cyangwa se kujya muri Angola ku kibuga cy'indege cya Makerado Zombo. Aha rero nibwo umugaba w'ikirenga yabagiriye inama yo kujya Makerado Zombo. Mu buryo bwihuse nibwo rero James Kabarebe wari uyoboye izo ngabo yasabye abatasi be kujya gutata icyo kibuga cy'indege n'inzira yabagezayo. Itsinda ry'ubutasi ryagarukanye amakuru agaragaza byose izi ngabo zari zikeneye kugira ngo zijye Makerado Zombo. Aha Makerado Zombo hari mu majyepfo ya Angola ku birometero 360 ukurikije aho ingabo z'u Rwanda zari ziri. Aho nta yandi mahitamo yari ahari uretse kujya aho hantu. Rero ubwo nibwo mu kwezi kwa cyenda hagati, James Kabarebe yayoboye ingabo ze azerekeza Makerado Zombo, maze izi ngabo zihageze zasanze iki kibuga cy'indege kirinzwe n'ingabo z'abanyengura zigera kuri 400, ariko abo bari bake imbere y'ingabo z'u Rwanda kuko ubwabyo ntibanabashije kwirwanaho. Maze mu mwanya muto iki kibuga cy'indege cya Makerado Zombo gihita kigarurirwa n'ingabo z'u Rwanda. Ahangaha igitego cya mbere cyari gitsinzwe, ariko gusa hari hakira kandi kazi kenshi ko gukorwa ndetse n'urugendo runini rwo kugenda, kuko ubwo icyo kibuga cyari kimaze kwigarurwa ntiyari gifite ubushobozi bwo kwakira indege nini zari kubasha gucyura abasirikare bari bari aho ngaho, kuko cyari gitoya kandi cyaranangiritse bikomeye ku buryo kuba indege nini za rutura zari kubasha kubahagurukira byari kugorana. Ingabo z'u Rwanda rero zikimara kwigarurira aha hantu icya mbere zakoze ni ukwemeza kurinda iki kibuga cy'indege ku kiguzi cyose byazisaba kugeza ku munota wa nyuma. Icya kabiri, noneho kwabaye ugusana iki kibuga cy'indege cyari cyarangiritse ndetse no kubaka ibindi bice byagombaga gufasha indege kuhagwa zigatwara abo basirikare. Ni nako byagenze kuko ako kanya hahise hashyirwaho umurongo w'ubwirinzi washyizwe ku birometero 100 uvuye kuri icyo kibuga cy'indege cya Makerado Zombo, maze urindwa n'ingabo z'u Rwanda. Noneho izindi ngabo zasigaye nazo zahise zitangira gusana ikibuga.
uburyo bwo kugisana nabwo bwari bwihariye ukwabwo kubera ko byasabaga ko indege zivana ibikoresho byose byo kubaka I Kigali bikajyanwa Makirado zombo kugira ngo iyo mirimo irangire iyi mirimo yatwaye ibyumweru byinshi ku buryo iki kibuga cy'indege cyasanwe kikongerwaho metero zigera ku 1400 ndetse kikanashyirwaho amatara yashoboraga kwifashishwa mu gihe cy'ijoro kandi ubwo niko ku rundi ruhande ingabo z'u Rwanda zarimo zihangana n'ingabo z'abanyengura zabaga zishaka kwisubiza iki kibuga ni ibitero rwose bitasibaga byahoraga hamanywa n'ijoro ibyo byose byakozwe n'ingabo z'u Rwanda mu murava ntagereranywa ku buryo n'ubu kuyumvisha urwego zakozemo ako kazi benshi batajya babyumva nyuma yo gusoza aka kazi noneho mu buryo bworoshye indege nini zahagurutse I Kigali zabonye noneho uburyo bwo kugwa kuri iki kibuga cy'indege cya Makirado Zombo noneho zitangira gucyura abasirikare b'abanyarwanda zibazana I Kigali mu rugo mu nshuro zigera kuri 30 indege zaje muri Makirado Zombo gutwara ingabo z'u Rwanda zari zihari ndetse ku rundi ruhande abasirikare b'abanyayuganda bari kumwe n'ingabo z'u Rwanda bari bafite inshingano zo kurasisha imbunda ziremereye nabo basubijwe Kampala ari bazima bakirwa mu rufaya rw'ibyishimo ntagereranywa naho izindi ngabo z'abanyekongo zafatanyije n'u Rwanda nazo zemerewe kujyana n'izindi ngabo ariko benshi ntibabyemeye ahubwo bahisemo kwisubira mu miryango yabo abandi bahitamo kuguma muri Angola maze bagana mu gisirikare cya unita ya Savimbi ingabo z'u Rwanda zari kuri Makerado Zombo zacyuwe mu rugo zose kuryo byageze mu mpera z'umwaka w'1998 mu minsi ya noheri ingabo zose zimaze kugera I Kigali ibikorwa by'ingabo z'u Rwanda muri operasiyo kitona byagarutswe mu buryo bwihariye mu nyandiko z'abashakashatsi ndetse n'ibitabo by'abahanga ku ntambara byose nta na kimwe kibuzemo guhera ku buryo izi ngabo zakoresheje indege kugira ngo zigere ikitona n'uburyo zarwanya urugamba rwazo ariko abantu bikaba gatangazo bigeze ku nkuru yo kwivana mu maboko y'ingabo zari zigoswe yo kwivana mu maboko y'ingabo zari zibagose bakajya Makerado Zombo aho zabashije kwigarurira ikibuga cy'indege none zikabanza kugisana mbere yuko indege ziza gutwara abo basirikare bagataha mu rugo ibi byabaye ibigo ntagereranywa by'ingabo z'u Rwanda mu isi ku buryo iyi operasiyo kitona uburyo yakozwemo ari imwe mu masomo ahambaye kandi yihariye yigwa mu isi mu mashuri ya gisirikare mu bihugu bitandukanye kuko nimwe mu nkuru zihariye kandi z'akataraboneka mu mateka y'intambara mu isi by'umwihariko mu ntambara zo muri Afurika General James Kabarebe wayoboye iyi operasiyo ku ruhande rw'ingabo z'u Rwanda kugeza n'uyu munsi ni umwe mu bajenerali b'ibigo by'agatangaza mu isi ku buryo uretse n'abanyarwanda bamuzi n'abanyamahanga bamuzi cyane nyuma y'iki gihe rero bw'intambara ya kabiri ya Kongo yendaga kugana ku musozo mu mwaka w'2002 uyu General James Kabarebe wayoboye operasiyo kitona nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yamugize umugaba mukuru w'ingabo w'igisirikare cy'u Rwanda RDF izi ni inshingano yakoze imyaka 8 yose kugeza mu kwezi kwa kare mu mwaka w'2010 ubwo agirwaga minisitiri w'ingabo nabwo amara indi myaka 8 kuri uwo mwanya maze mu kwezi kwa 10 mu mwaka w'2018 agirwa umujyanama wihariye mu bijyanye n'umutekano wa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame uretse ibigwi byihariye bya General James Kabarebe byo kuyobora ingabo zari muri operasiyo kitona uyu mujenerali anafite imidari ishashagirana ku myenda y'inkumusirikare w'akataraboneka anafite imidari ishashagirana ku myenda y'inkumusirikare w'akataraboneka wakoze akazi ke neza iyi midari irimo umudari wo kubohora u Rwanda ndetse no guhagarika jenoside yakorewe abatutsi nuko nk'uko rero operasiyo kitona yakozwe n'ingabo z'u Rwanda igasiga ibigwi by'agatangaza kandi by'akataraboneka mu mateka y'intambara mu isi yakozwe nkuko Insinzi TV twabyemeje rero inkuru zose abakunzi bacu bifuza tuzajya tuzibagezaho kuko iyi nkuru ubwayo n'icyifuzo cy'umukunzi wacu wayisabye natwe twahisemo kuyimuha kandi turizera ko ikiganiro kuri operasiyo kitona cyamuryoheye ndetse n'abandi bakunzi mwese ba Insinzi TV mwese iki kiganiro kigaruka ku bigwi n'amateka by'ingabo z'u Rwanda namwe cyabaryoheye nsoza ndashimira mwese twabanye muri iki kiganiro hasigaye naho utaha mu bindi biganiro byacu iki kiganiro mwakurikirwa wagiteguye n'Ibizimana Christian nongeye wakibagezagaho nitwa Rick Safari mwakoze cyane Imana ibarinde ndagukunda gihugu cyacu nzakuratira n'abatakuzi ibibango ngo nzakwitangire gihugu cyacu turagurukire hamwe banyarwanda tubakuru Rwanda rube rwiza cyane haranire guteza imbere igihugu cyacu cyatubyaye tugiteze imbere tukitangire inshingano zacu nibyo haranira gutera imbere wowe munyarwanda ubushake n'umurava twibakira igihugu
iterambere mu gihugu kuri buri wese rubyiruka imbaraga zacu nizo zikenewe amashuri imihanda amavuriro n'ibindi biguha ishusho yo kureba u Rwanda aho rugeze ikora na buhanga mu Rwanda n'indashyikirwa nta wundi uzubaka igihugu nitwe banyarwanda ni jyewe nawe n'uyu nuriya twese biratureba twese biratureba baca umugani mu kinyarwanda bagira bati inkingi imwe ntigera inzu injishi yabyo n'ubumwe bw'abanyarwanda Turishira tukisana Hati shivisha na wonye ngo kuwa ndu mu Nyarwanda
paradiso nidushaka udusubiza inyuma narandarurindo musanze na rubavu rusisi na nyamashake ninduzuba ku Rwanda nitwebwe mbaraga zijyambe u Rwanda rumbe paradiso nidushaka udusubiza inyuma Niliyapiti hivi niko salama.
touchi no si papa ike Ili ya piti hivi niko salama All crawl, set side on fire, fire, on fire Moto mkari kwa kumshamri adu Vita ni vita ni moto moto Fire Moto mkari kwa kumshamri adu Jeshi ya kaanza Ayayaya Rogo mudogo kwa mafunzo Na kufuka chua vikwazo Silaha ile nilifunzwa Sasa nzule nilifunzwa Mwana Sergeant Staffo, Sergeant Major, Walent of Satu, Walent of Sawan, Wale, Left Nant, Captain, Major, Botano, Generals, Wale, Matusala, we are the international, we are the international, we are the international, we are the international, we Kile nilipotoka nyumbani Waliniuliza Mani maswali yalikuwa ni mengi Waliniuliza Nilipo wambia kwamba mimi naenda jeshi Walifurahia Baba na mama na ndugu zangu waliniruhusu Niende jeshi Baba na mama na ndugu zangu waliniruhusu Niende jeshi Sasa Hivi nini mtu mzima na nimekuwa Ya kale yote yamepita Na nimekuwa Ya kale yote ya mepita Arikosha Uzahoru vumbi vigani rubja chutafuga Reba nk'umwanya ubumaze muri telefone. Mwese muvuga mufite ayahe makuruda? Reka mbabwire, nti mufite internet, ni musure Insinzi TV. Musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu, mwungura ubumenyi. Nti muhave kandi mudakoze subscribe kugira ngo aya makuru meza akomeze abagereho. Insinzi TV. Isoko y'inkuru zicukumbuye zicimpuha.